Umva uretse kuba wenda wumva abantu bavuga ngo ushyira video kuri YouTube yagira views nyinshi bakaguhereza amafaranga, ubundi nyirizina ni gute ukorera ayo mafaranga bavuga? Bica muzienzira. Ese harasabwa iki kugira ngo nawe utangire ukorere kuri ayo mafaranga ya YouTube? Hamwe n'ibindi bibazo nk'ibyo, ku musozo w'iyi video uraza kubuzi neza inzira bicamo kugira ngo umuntu atangire gukorera amafaranga kuri YouTube, cyane cyane hano iwacu mu Rwanda. Ndaza kukunyuriramo inzira 3 zishoboka nawe watangira gukoreramo amafaranga kuri YouTube hano mu Rwanda. Tudatinze mu magambo, reka dutangire. Nkuko nabikomojeho rero, hari inzira 3 ushobora gutangira gukoreramo amafaranga kuri YouTube hano mu Rwanda. Inzira ya mbere niyo bita ads revenue. Bigenda bite kugira ngo winjize amafaranga muri ads revenue? Muri ads revenue nigiye umuntu wujuje ibisabwa na YouTube atangira kwinjiza amafaranga binyuze mu kwamamaza utupublicité. Utupublicité na amapublicité. Muri make ni ibintu YouTube iguha ukabyamamaza kuri video zawe, hanyuma ugahembwa amafaranga bagendeye kuri views wagize kuri za video. Ushobora kuba utarabyumva neza cyangwa yibaza ngo aya mafaranga akomoka he, right? Nukuvuga ngo hari amakampani menshi, hari ibigo bigiye bitandukanye ku isi muri rusange byishyura YouTube amafaranga kugira ngo YouTube ijye yamamaza ibikorwa cyangwa se ibicuruzwa bya ya makampani ku rubuga rwa YouTube. Rero iyo warangije kuzuza ibisabwa na YouTube kugira ngo winjize amafaranga muri ads revenue, buri uko ugiye ku uploadinga video, YouTube iguhereza amwe mu mapublicité yatanzwe na za company, hanyuma ugahitamo publicité iza kugaragara kuri video wa uploadinze. Ubwo rero nyuma yaho YouTube igarukije kuguhemba amafaranga ariko igendeye kuri views wagize kuri ya video wa uploadinze ugashyiraho publicité. Sinzi niba turi kujyana. Ushobora kuba uri kwibaza impamvu utajya ubona utwo dupublicité kuri video zurebera inaha mu Rwanda, ariko rimwe na rimwe ndakeka ushobora kuba utubona utwo dupublicité yuri nko kureba video zo hanze. Ndaza kukubwira impamvu inaha mu Rwanda hadakunze kugaragara turi dupublicité. YouTube rero ihemba 55% by'amafaranga bayatanzwe na company kuri publicité. Nukuvuga ngo ni nkaho uri kugabana na YouTube. YouTube ifata 45% naho wowe content creator ugafata 55%. Gusa hakagenderwa kuri views wagize. Aha twakwibaza niki usabwa kugira ngo utangire kwinjiza amafaranga kuri YouTube muri ubu buryo tubonye bwa ads revenue. Ikintu cya mbere usabwa kugira ngo utangire kwinjiza amafaranga mu buryo bwa ads revenue kuri YouTube nuko YouTube channel yawe igomba kuba ibaruwe mu gihugu cyemewe muri programu ya monetization. Channel yawe muri makeya ibi gomba kuba ibaruwe mu gihugu cyiyandikishije muri iyi gahunda yo guhemba kuri YouTube. Mu magambo make, hari ibihugu byemerewe guhembwa na YouTube n'ibitemerewe. Hari ibihugu biba byariyandikishije n'ibiba bitariyandikishije. Urugero nka channel zibaruye ku gihugu cyacu, channel zibaruwe ku Rwanda ntabwo zemerewe guhembwa muri ads revenue kubera ko u Rwanda rutari rwiyandikisha muri iyi program. Ntabwo rubaruwe muri iyi program ihemba ya YouTube. Ushobora kuba wibaje, none aya ma YouTube yo mu Rwanda kabakorera ubusa? Oya, aya ma YouTube channel yo mu Rwanda ntabwo akorera ubusa, kuko ibi byo kuba igihugu cyawe kitabaruye muri iyi program ya YouTube ihemba ntabwo byaba intandaro yatuma udatangira YouTube channel, kuko hari ubundi buryo ukemuramo iki kibazo nawe ugatangira kurya ku mafaranga ya YouTube. Ubwo buryo ubikoramo ndaza kubukubwira tumaze kureba izindi nzira. Reka dukomeze. Ikintu cya mbere tubonye gisabwa kugira ngo uhembwe ads revenue nuko channel yawe igomba kuba ibaruwe mu gihugu cyemewe muri iyi program. So reka turebe ikintu cya kabiri gisabwa kugira ngo uhembwe ads revenue. Ikintu cya kabiri gisabwa kugira ngo uhembwe muri ads revenue, ugomba kuba ufite abasubscribers byibuze 1k subscribers bagukurikirana kuri channel yawe, wongeyeho amasaha 4,000. Kuba wararebwe amasaha 4,000 mu mwaka ushize, I mean mu minsi 365 ishize, kuba wararebwe byibuze amasaha 4,000 hamwe n'abasubscribers 1k subscribers. Uburyo ari ya masaha 4,000 abarwamo kuri YouTube babara igihe kingana n'umwaka cyangwa se iminsi 365. Urugero uyu munsi niba turi tariki ya 3 z'ukwa karindwi,
bazabara amasaha 4000 bahereye kuri tariki ya 3 z'ukwezi kwa karindwi umwaka ushize. Bahere kuri iyo tariki y'umwaka ushize babare niba ufite amasaha 4000 babare mu gihe kingana n'umwaka muri rusange. Muri make ikintu cya kabiri gisabwa nukuba ufite abantu 1000 bagukurikira cyangwa se abasubscribers no kuba wararebwe amasaha 4000 mu minsi 365 ishize cyangwa se umwaka. Iyo YouTube channel yawe ibaruwe mu gihugu cyemewe ukaba wujuje baba subscribers 1000 cyangwa se abantu 1000 bagukurikirana kuri YouTube channel yawe uteranyijeho y'amasaha 4000 ugomba kuba wararebwe mu gihe kingana n'umwaka. Ikintu cya gatatu ubusabwa kuzuza kugira ngo uhembwe amafaranga muri ads revenue nukuba YouTube channel yawe igendera ku mategeko ya YouTube. YouTube channel yawe igomba kuba nta byaha ifite, igendera ku mirongo ngenderwaho yashyizweho na YouTube, ishyiraho video zayo, video bwite, video kandi zemewe zigendera ku mategeko ya YouTube. Icyo nicyo kintu cya gatatu kiba gisabwa. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. So ibyo rero ni ibintu bitatu bisabwa kugira ngo utangire uhembwe muri ads revenue. Kuba ubarizwa mu gihugu cyemewe, kuba ufite abasubscribers 1000 hamwe na watch time 4000 cyangwa se amasaha 4000 wongeyeho kuba ugendera ku mabwiriza asabwa nyine muri ads revenue. So ku kibazo cy'uko u Rwanda tutabaruye muri iyi program ihemba ya YouTube, ni kuvuga ngo iyo uri gufungura YouTube channel yawe uyandikisha mu kindi gihugu, uyandikisha mu gihugu kibaruwe muri iyi program ihemba ya YouTube. Urugero urabona nk'iyi channel ya Afrimax ikorera hano mu Rwanda ariko mu byukuri ibaruwe hehe? Ibaruwe muri US, ibaruwe muri Amerika. Urabona nk'iyi channel ya Niyitegeka Gracia ni nayo ibaruwe hehe? Ibaruwe muri Amerika, muri USA. Hamwe n'izindi channel nyinshi cyane ngira ngo uzagenda ubiverifia zirazabanyakso n'izindi channel zitandukanye. Nukuvuga ngo uyibaruza mu gihugu cyemewemo monetization, cyemerewe kwa applyinga muri ads revenue. Nukuvuga ngo ibi bintu bitatu tumaze kubona, iyo byujuje urapplyinga, wamara kwa applyinga YouTube nayo ikicara igasuzuma ubusabe bwawe, ikareba channel yawe koko niba yujuje bya bintu bisabwa. Uretse ko nyine biba biri automatique, nukuvuga ngo amasaha 2000 yageze ufite n'aba subscribers 1000 bihita biba automatique, ukabona umwanya ahantu handitse apply ugahita wa applyinga. Rero iyo wa applyinze YouTube iricara igasuzuma ikareba ese iyi channel koko ikwiriye kuba monetize, ese yujuje ibisabwa byose, ese igendera ku mategeko ya YouTube, ikareba koko niba channel yawe ari original, niba nta bindi bintu by'abandi bantu bibaho, niba nta byayifite, mbese igendera ku mategeko. Bamara kubisuzuma ugatangira nyine ugahembwa muri ads revenue. Aka kanya nyemera rero tujye ku buryo bwa kabiri wakoreramo amafaranga kuri YouTube hano iwacu. Uburyo bwa kabiri rero wakoreramo amafaranga kuri YouTube channel inaha ni ugucuruza. Wakwibaza ati gucuruza gute? Nugucuruza ukoresheje YouTube channel yawe ugendeye ku bintu unyuza kuri YouTube channel yawe. Tobora kuba wageza serivisi zimwe na zimwe cyangwa ibicuruzwa aba audience bawe bakeneye, ugakoresha YouTube channel yawe ucuruza bageza ubamamazaho. Kuko niba abantu wenda bakurikirana ibintu bijyanye no guteka byange bikunde, bazakenera ibirungo. Ushobora gukoresha ibirungo muri video, umuntu akaba yakenera ibyo birungo, akaba yakenera iyo safuriya. Ushobora kuba wenda hari product werekanye kuri channel yawe ijyanye no kugabanya ibiro, umuntu ushaka kugabanya ibiro ya product akayikenera, ukaba wagira ute wayimugezeho nyine kuko akeneye kugabanya ibiro. Nukuvuga ngo ahangaha icyo ubusabwa nukubaka audience, wubaka abantu bagukurikira nyine aba subscribers bazima bariro yo kuburyo nyine bashobora kugura ikintu nawe. Cyubusabwa nyine nukubaka kamenya ati channel yanjye ivuga kuri ibi, noneho hanyuma gendeye ku byo mvuga kuri YouTube channel yanjye, burya abantu banjye bashobora gukunda ibi nibi. Rero ubwo bashobora gukenera ibi nibi, nta mpamvu yo kugira ngo baje kugurira handi hantu kandi nanjye
nshobora kubibagezaho kuko barabikeneye barankurikirana. Si cyo usabwa ubaka abantu bagacano yawe umenye ati mvuga kuri ibi nibi, niba ari uguteka, niba ari imisatsi, niba ari fitness, niba ari comedy. So icyari cyo cyose, niba ari education, biterwa n'icyo ushyiraho. So rero ugendeye ku cyo ushyira kuri YouTube channel yawe nicyo kizaguha n'ubundi ibyo ushobora kuba wagurisha abakiriya bawe, ushobora kuba wa delivering service, ushobora kuba wabafashamo zizagendera ku byo ukora kuri YouTube channel yawe. Nanone ukeneye ubumenyi mu bijyanye no gucuruza, kuko ubu turi munsi ya digital, ntabwo tukiri munsi ya analog. Ukeneye kwiga kumenya gucuruza, ukamenya uburyo bacuruza, ukamenya uburyo wakorana n'abantu bagukurikirana, ukaba mwakorana nyine ukabagezaho ibyo bakeneye, product zitandukanye. So ukeneye kwiga ukamenya ati bacuruza bate kuri internet, bacuruza bate mu buryo bugezweho, ndetse ibyo biri mu byo tuzajya twiga kuri YouTube channel. So rero ntibibagirwe gukora subscribe kuko uzabikenera. Reka tujye rero ku buryo bwa gatatu wakoresha urimo gukorera amafaranga kuri YouTube channel yawe. Ubwo buryo nta bundi rero ni ukwamamariza abandi bantu. Ngira ngo niba mujya mukurikirana izi channel z'amakomedi nk'iriya ya Nyagiso, wenda mujya mubona ko hari utuntu twajya yamamaza mu ntangiriro z'amakomedi. So ati biriya winjizamo amafaranga n'ubundi nta nuko kubaka baba audience, gira aba audience bahagije ku buryo ushobora attractinga cyangwa se gukurura amakampani cyangwa se andi ma business akaba yakugana ukabamamariza. Ukabamamariza kuri YouTube channel yawe. Nibi bijya bituma umuntu akorera amafaranga hano mu Rwanda. Ngira ngo murabibona kwa zira channel zaba bamenya ba Nyagiso n'abandi bantu benshi batandukanye bajya bamamaza. Ubwo rero ni uburyo bwa gatatu bakuramo amafaranga, wamamaza ibindi bintu by'abandi bantu kuri YouTube channel yawe, hanyuma bakakwishyura. Icyo usabwa ni ukugira ute ubaka aba audience. Gira ikintu kimwe umenyekanaho cyukora, hanyuma uzamure abagukurikirana. Nubazamura, iyo ufite amagufwa imbwa zigira ute zirizana. Mu gusoza rero navuga ko twagarutse ku buryo butatu wakuriramo amafaranga kuri YouTube hano iwacu. Uburyo bwa mbere twabonye nubwo bita ads revenue. Twabonye ibisabwa ko ari uko uri mu gihugu cyemewe kuba ufite abasubscribers 1000 n'amasaha 4000 warebye, wongeyeho kuba wubahiriza amategeko ya YouTube. Uburyo bwa kabiri bwo gukoreramo amafaranga twabonye ko ari ugucuruza. Nibwo buryo bwa kabiri, ukaba wacuruza product zigendanye n'ibyo uvuga kuri YouTube channel yawe. Niba uvuga ku by'imisatsi ukaba wagurisha ibintu bijyanye n'imisatsi, niba uvuga ku bintu bijyanye na gym ukaba wagurisha ibikoresho bya gym, niba uvuga kugabanya ibiro, ibintu bijyanye no kugabanya ibiro gutyo. Uburyo bwa gatatu twagarutseho rero wakwinjizamo amafaranga kuri YouTube channel hano mu Rwanda ni ukuba wakwamamariza ama business cyangwa se ama company muri video zawe. Igihe waba warubatse aba audience, bituma ukurura abantu bo kukwamamazaho, hanyuma ugakorera amafaranga. So kora like, ukoreshe iyi video yisangiza abandi bantu ushobora kuba bayikeneye. Ikindi niba utarakora subscribe kuri YouTube channel, my friend, umva urimo gucikwa cyane, kuko kuri YouTube channel tugiye kujya tunyuzaho ibintu by'ubwenge, ubumenyi ukeneye muri iki kinyejana tugezemo. No kuvuga ngo isi yarahindutse, ubu hakenewe ubumenyi bugezweho. Se tuzajya tukwigisha rero gucuruza kuri social media, uburyo wacuruza ukoresheje imbuga nkoranyambaga za Facebook, za WhatsApp, uburyo wakubaka business uhereye kuri zero. Se nyuma y'ibyo rero tuzatunyuzaho utuntu tw'ubwenge ukeneye mu buzima bwa buri munsi. Hari utuntu tw'ubwenge ubukeneye ariko utazi. Ibyo byose rero bizajya binyura kuri iyi channel n'ibindi bintu byagufasha mu ngamba zo kwiteza imbere. So rero reba neza ko wakoze like ndetse unasubscribing, tubashe kugumana muri video zacu zitaha, utazacikwa na video n'imwe. So iyi video nayo ndabizi urayikeneye cyane, kuko irimo kuvuga uburyo abantu muri iyi minsi bari kuza bishushanyije kandi bari guteka imitwe bakaba bakuryaho udufaranga. So nawe rero ndabizi urayikeneye cyane, wayireba hatazagira umuntu uza akakumama akakurya amafaranga yawe ukagira ngo Charles sinabikubwiye. So duhurire muri iyi video rero.